Je suis un peu plus de temps.
uyu mwaka nta buyobozi bwigeze budutambamira cyane nka mbere hari na 17 donc hari ryo hari yo hari icyo kintu positif ko baturetse tugashakisha imikono nubwo ibazo bitabuze aho bamwe bajyaga gusinyisha abantu bange bajya gusinyisha bakabafotora ibintu nk'ibyo ariko urebye ugereranyije hari itandukaniro kandi ryiza so icyo navuga mu kwiyamamaza nizere ko kandidatire yanjye bazayemera kuko ibisabwa byose ndabyujuje uretse ikiriya bavuze oya bahari ya ibindi nabyo nzabizana muri iyi minsi biriya bibiri bavuze abantu bansabye basabaga 600 natanze 974 hafi 1000 so mfite icyizere ko kandidatire yanjye bazayemera bashobora kwiyamamaza kandi bagenda neza ariko n'ubushize nta bapfuye bari bagiye nibyo batangaje ariko ubushize rero natanze abantu basabaga abantu 600 ntanga duble abarenze donc abarenze 1200 natanze benshi bashoboka ariko ngezera ko uyu mwaka bizagaragara itandukaniro kandidatire yanjye bakayemera ku myitwarire strategie ni yo abo watanze bari isabwa tubabiri none ndibaza ngo ni umunsi ukizere cy'uko wumva noneho bari kubemerera gikura ntabwo ndagikura ko mu gushaka imikono nk'uko nabivuze imbogamizi twahuye nazo muri 2017 aho abantu bakurikiranwa bari bahagarariye bashakije imikono ari abansiniye no kurya n'ibintu toroshye bitazakugereza uburenganzira bwabo bwarahungabanijwe nagiye mbivugaho 2017 bagiye bahura n'ibibazo ariko ubu ngubu ndizera ko ibikurikira bizaba byiza umugore umwe rukumbi ku mwanya w'umukandida w'umukuru w'igihugu hari abakobwa b'abashomeri urubyiruko ariko tujye kuba abashomeri ubazane iki njyewe ndavuga muri urubyiruko muri rusange ariko wenda n'abakobwa ikintu navuga ni uko uretse n'urubyiruko n'abantu muri rusange leta yacu yareka abantu bagakora kuko hari imbogamizi nyinshi umuntu ushaka kwikorera yaba ari umuntu ukora ibintu biciriritse ibyo twita ko biciriritse yaba ari undi muntu uringaniye cyangwa uri hejuru hari ikibazo cy'imbogamizi ku bantu bashaka kwikorera cyane cyane ugasanga nk'abanyamahanga baza gukora mu gihugu cyacu barabohereza kurusha abanyarwanda icyo rero ni ikibazo ubundi abanyarwanda bagombye kugira iyo nshuti donko numva ko imbaraga bashyira mu korohereza abanyamahanga arizo bagombye gushyira mu korohereza abenegihugu b'abanyarwanda ngo bakore ubwisanzure bari kumbwira ko iminota yarangiye umunota umwe ikirango cya politike ni ego